Reka nongere nkwifurize kugubwa neza wo gukurikira The Gospel Hill umunsi ku wundi. Mwebwe mudukunda kandi mutwitaho, Imana ibahe umugisha. Niba utarakora subscribe, bikore nonaha kugira ngo ujye ubona buri video yose tubashyiriyeho. Uyu munsi rero ntabwo turi buze gutinda muri byinshi, turaje tuvuga ijambo ry'Imana kugira ngo tujye mu kazi kacu ka buri munsi. Hano hari ijambo riri mu gitabo cy'Abacamanza, igice cya gatandatu, turasoma umurongo wa 11 wonyine, ngo: "Nuko marayika w'Uwiteka araza yicara munsi y'igiti cy'umwera cyari muri Ofura kwa Yowasi w'Umwabiyezeri. Umuhungu we Gidiyoni yasekuraga ingano mu muvure bengeramo vino ngo azihishe Abamidiyani." Imana y'amahoro ibaha umugisha. Rero hano tugiye kuvuga kuri uyu mugabo witwa Gidiyoni yasekuraga ingano. Ubu butwari bwo kujya guhisha ingano abanzi babo ntabwo ari umuntu wese ushobora kuwugira, ahubwo umugabo ni ubutwari bukomeye cyane. Rero umuntu wese aba afite ikintu yaremewe. Uyu munsi nawe wagira icyo ugambirira uyu munsi wa none kugira ngo ugire icyo ukora kandi uhindure ubuzima bwawe. Imana iguhe umugisha. Twigire mu kazi mu buzima busanzwe nk'uko twiyemeje. Imana ishyigikire umurimo wose werekejeho amaboko. Nk'ibisanzwe twongeye kugaruka mu isomo ryacu ry'umunsi. Tugiye kwiga noneho uburyo dukoramo ponçage. Turaponsa inkuta kugira ngo zize kuba zimeze neza nk'uko nakomeze kubibasezeranya muri videwo zagiye zibanza. So rero uyu munsi dufite umuseno w'120, ni uyu nguyu upima kuri metero, kiba ari ikizingo kinini, ariko iyo tugiye kuwukoresha turawukata, ntabwo uwufata gutya ngo uhite uwukoresha. Turawukata, dukata muri santimetero byibura 20, hanyuma ugatangira gukoreshwa mu buryo bwiza kandi bunoze. Ukawuzinga utya. Nabonye imwe. Uzinga mu bice bitatu, hanyuma warangiza ukawukoresha mu buryo tugiye kureba. Hano dufite undi museno nawo ni épaisseur ya 220, ukoreshwa nyuma yo gukoresha uyu nguyu kugira ngo urukuta rwawe ruze kuba ruri smooth, rugaragara neza. So tugiye mu kazi rero, dutangire dukore. Reka mbehereze indi sample y'uwo museno wa 220, nawo mbereke ukuntu uzinguye. Aka ni agace kawo, ukazinga utya. Nawo uzingwa mo gatatu, hanyuma ugatangira ukawukoresha. Bo mu kazi rero twagiye. Reka mbashimire rero kuba mwabanye natwe, mukomeze kwitegereza. Ababishaka bafitiye ubushake bwose bwo kwiga gusiga irangi, muhamagare cyangwa munyandikire kuri WhatsApp. Nimero yanjye iri kuri WhatsApp, irimo aho ngaho kuri The Gospel Hill YouTube channel. Ubwo rero mukomeze kubana amahoro, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Ngewe reka mbe ngiye, hanyuma mukomeze mukurikirane uko akazi gakorwa. Yesu abane namwe.